Ndi papa sava. Na ubundi rero tana. Ubwo nokuzaza tukabipanga neza tukabihuza. Sibyo? Ariko buriya nta kibazo nani mugoroba nshobora kuhahitira ukambwira neza. Ariko ukazambera umuntu mwiza. Hari gihe abantu bazana ukabazana baba bigize abana b'imfura bagize bate ya wa mugeze ugasanga ni we gica. Sibyo tana? Njyewe njye nta kibazo urabizi rwose. Njye nta kibazo. Ibintu byose byanjye biba biri ku murongo. Harya ubwo diploma urayifite wayikuyeyo? Harya ntabwo nabikubwiye. Ese hari ubwo twigeze tuma? Ariko papa sava nawe urabizi ko nabibwiye pasiteri gusambana nta kintu kibi. Nyine nawe ubwo mba mbabonye ubwo hari defo mba mese nkubonamo. Ubwo noneho ufite umufuka se ngo utore gusa. Reka nzi. Kabire nguhaye avansi iminsi imeze nabi. Ubureba ko ubyitwaramo. Nyina yandi ubwo ni kwa kundi. Ni kwa kundi. Ubwo ni mugoroba ariko cyangwa ejo mu gitondo watangira akazi nta kibazo. Sibyo? Umva nta kibazo papa sava ahubwo sawa umwe pe. Imana guha umugisha. Sawa sawa rero. Ubwo digidigi umunsi digidigi. Yes. Papa sava ari kugusezera. Sawa sawa turi kumwe rero. Ugize neza. Turi kumwe. Sawa sawa sawa. Araka nako nashaka kukubwira grafite. Ubwo waza kuhundeba na kano gato umva ndahitanye mu kandi hari umutipe twavuganye kubera ko umukuru w'umu diaspora yamuhereje amadolari mu kugira no kuyaniza ntubigire nka ko musanzwe ubigire oya ndayaguha mu kandi ntari urabona nange ko ari imicumba nyongera ntayo ntari buri kintu mva nyakwakiye kiba ari ikintu cy'akamaro urabizi ntabwo ahubwo se nyange mba ngoye muvandimwe ikibazo arambwiye ngo murayora ngo buriya ngo ko umuntu amira agacupa ngo mamubara amakamyo namwe ngo n'ibiki byose nari bugize neza ndavuga ko umututsi umva ndashaka ngo kuri izi nkweto musaza akira nawe basoye ubyiziyogereza kiraho impuzo abantu none se wowe ugiye nari nazambaye ntashyizemo amasogisi zifite akantu kakuka kinshiramo impuzo none se ndazoza no mw'imbere ubyo si ngombwa nyorosha inyuma kinshira akantuza none se wowe ugiye he agenda hari nanjye ndajya ahandi se urabizi ko ibyo bintu ngewe mbyanga kuba nakogereza inkweto wicaye aho ngaho uturamye ko se wazogeje bigutwaye iki se ko mbona wigira umunebwe kandi ukiri muto wowe se wowe utari umunebwe wicaye aho ngaho ukore wajya ngo urwaye ibisebe mu ntoki wajya cyane rero burangiye ntukabone kuriya sureba iki gitanu mwatsi ngakira abanza unyana n'ikirunga rugo iki gitanu mwatsi kirimo ubwenge urumva shyira ruguru ho gatoya ubwenge burimo hano rero umwana urumva ntabwo bagiye ajyanye n'amafaranga yatekereje ndavuga ntiturayongera kuri ayo ngayo guhaye urumva nitumara kuyongeranya turebe ukuntu dukora bije noneho y'uku kwezi ibintu tubishyire ku murongo tutazongera kugira amanka nka mbere ngo kandi si ubwenge si ubwenge abadegede wajya ureka gushaka kundusha ubwenge kurusha gutiza ubwo se aguhaye amafaranga se aguhaye ibihumbi bitanu ngaya mese mitena na yadarapa mitena na yadarapa nanjye yampaye ibihumbi cumi na bitanu ahangaha yashyira hari runo n'utuyabarire neza nk'abantu b'abavandimwe babana badafitanye ikibazo kabisa hanyuma nyine tuyakorera umushinga twumvikana ukuntu tugiye kubaho noneho rusirimo ntakongera kuburara ntakongera kuzana ibyo kuvuga ngo turarya indagara z'umunyu urumva nta bintu by'iki urajemo undi hari ukuntu twarariye ubugari na voka
Shandara nagi ariko ndiyangana kandi byo byose ari kuvuga ngo ndebe ko nawe wazashyira turaso ku mubiri. Niyo mpamvu mba nibwo mu ndirimbo n'ondo nan ondusha imyaka ariko nago ndusha ubwenge. Ibyo bintu byo kuvuga. None se uri ujya kumbwira gutyo amafaranga wowe baguhaye hari n'igiceri cy'icumi mpaho. Singase ndayazanye. Iyi si ntambwe nziza. Nyine keretse nuyaza nayo yose mwateranya akaba ariyo mfata. Hanyuma akaba nkayabika nyine akaba yanjye. Nese ubwo ubwenge wavugaga ufite ni ubuhe? Ni ubwenge bwo kwigwizaho imitungo nanjye nk'uko nawe uyigwizaho. Ako nigwizaho iye mwa. Hanyuma ntabwo ari njye uhaha se. Ntabwo hashize amezi abiri yose mpaha inzu hari ubwo twari twayishyura. Ese ntituzayishyura? Niba tuzayishyura se. Tube tubarira nyine dufite. Ye, ni nubwo yame. Iki se? Ako nega nawe umwuka watuma. Ako kubera icyo ubushaka kugira ngo ufate amafaranga. Kubera icyo utayamaye ngo njye nyabike. Kubera icyo utumva ibintu nkubwira. Kuki se ushaka kumva ibyo njyewe utashaka kumva ibyo nkubwira ugashaka ko numva ibyo umbwira? Reka nkubwire. Ufatiye runini nureba nabi nkakurekura. Uzahanuka yikubite hasi tushwanyagurika. Urumva? Umfatiye runini kuki? Murekuye no gusubira iwanyu mu cyaro byakugora. Nyine ndakubaza umfatiye runini kuki? Reka nkubwire. Ubwo wanyamafaranga utangiye gushaka kumbyimbana, Ntabwo mu mezi atatu abanziriza yanga yabirashize naragize krize ntabwo nakugaburiraga. Mwana mwagiye mwibuka. Mwagiye mwibuka mukazirikana. Ubonye 15,000 utangiye kumbyimbya gahanga. Warangaburiraga ariko twafatanyije kwishyura inzu ndende uburyo byimbye. Ayo mafaranga kucyo atsimbaraho ubundi wowe ufite ibibazo kundusha ku buryo washaka gufata ayo mafaranga ukagira. Hanyuma se nyobewe ko ugenda ukajya kurya imireti ukajya kurya amabrochette warangiza ukaza ugataha ahangaha wahaze njyewe ntari kuri. None sinzajya ndya none nzapfe nishwe n'inzara none kugira ngo nkunezeze ngeza tuburare twese. Hanyuma kubera icyo ugenda ukagira hariya ukarya wamara kwanga tukaza ahangaha uyu buhe ko ngiye nagomba kurya. Nanjye ndabika amafaranga azagenda. Ufite cyenze zawe. Si turasurana n'amatariki ageze uretse nkubwire. Uzayarya ashire. Ariko reka nkubwire uzajya wikunja kunjara mu gitanda. Nushaka uzanapfiremo. Kandi bwakiza kwicira muri inzu ngereka nkubwire. Sinjya nibwo niba ni nibyo ngiye nanubwize inkweto zawe ngiye nongera no kuzigira. Nakusuke. Digibin nawe uzubyoze. Ngwinoze inkweto zawe uretse isengesho numvishe kuri radio rigatuma mvuga nti reka ngire umutima mwiza ubu nagufata nkaguseseka muri uru rukweto nkagupfundagiramo nkagu wakwibeshyeze ngahibeshye niba nari nkubashye mvuga ngo bamanuriye yuko co singiye kwigendera kandi mwana sha ari je nzagufatira ibyemezo bikakaye munsi umwe ndakwiyamye uzabifate cyangwa ubyihe ari je nzagufatira nuzo zanjye zigiye ako bundi wajye wiga kubana nanjye ukanamenya ko nkurusha ubwenge nubwo ufite igihagararo kibisi cyane ukoresha nzajya mara ntora ntongana nawe ukoresha twagiye utuye dukoresha twawe udukoresho twangiye turi utuye dukoresho twawe nyine niba ari cyangwa yakira bifata ari kindi ari ibindi bikoresho wampaye mwana reka rero nkubwire mu bintu uzajya ukina nabyo ntugakina n'ubuzima bwanjye urumva ntugakina n'ubuzima bwanjye uzakine n'ibindi bintu byose ariko ntuzakine n'ubuki udukoresho twangiye turi hehe ase ibyo bikoresho byawe uri kumbaza nini hatugwarisho dutatu nari nazanye ara mu gapaki twavuga kandi kamwe ubukingiriza se rukuvuga ubukingiriza ese ubundi kubutinya kubivuga abantu bose bayobewe kuyuza n'ubukingiriza anga ese umudugudu wose ntabwo uzi kuri umusambanyi ntabwo uzi hari ubigutumye wakwibeshya ariko ukankubita ese ubundi kubera icyo buri gihe ushaka kunkubita n'unkubita turi hehe wowe uzankubita rebe ngo urarara muri gereza turi hehe none sara wari wabishyize ku meza ni umutako turi hehe ngaho ngaho ibeshya kinkubite nanjye nkubite nkubite mu mutwe mfese amazu nawe kinkubite mfe kinkubite mfe ku mwana nk'ubu urabona kuko biba bikwiye ngo dushwane koko turabona abagabo ibyo birandeba si wowe uba uri gihe uhora unyendereza wajya umenya ko ndi uwo mwana subiza si twumvikane
ngasubiza se twumvikana ica nge waje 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 urangije ufata bibira bikingirizo byawe ubishira hari akomeza waru waru uzi ko ngiye nishingira kubona umute zirase n'indabo warushize ku meza cyangwa waruje kundatira kubo ushaka kujya mu busambanye ese ubundi kwango ngo ntabirwara kirwaye ako mwana ndakwanga ibyo bikingizo nagiye mbita muri wese sike noneho ndebe icyo ukora mwana ndakwanga ndakwanga utanyanga se ubwongo bwuza kuza kundakaza uza kundakaza ibi sike katugenze ibintu gake si sawa tugenze ibintu gake ngiye nta muntu nabi bafite sibyo urukunyumva nta muntu nabi bafite ibintu byose no bisomborotse ubu mukanye ibintu byose napanze ugiye kubyica Ibiki se wapanze ubuse naza agasanga tudahari biragenda gute Digide utavuga ko ugiye kongera kuzana umukobwa ahangaha biragenda bite Digide utavuga ko ugiye kongera kuzana umukobwa ahangaha mujya kunyuririra amatora biraza kugenda bite kwa dutaye ko aricyo kibazo kibanze Ibiki se nge matora ubona nkishegera sinitekereje agatekinike kari iruhande rw'akabeza ubona nkijya kuri matera none ikibazo cyuko dutaye cyo turagikemura dute aha ubwo ngubwo none aho waruje kugira ngo muze aha ngaha muze kubikorera hari muri saro mutera umunuko DGD uwo mwanda nge urabizi ko mwanga nge ntago ndike nyamwanda nkawo ako mwana ubundi twazabiretse urese akajya kubukwa wazagiye suka wese wazagiye sinjye wakuza nyano nanjye ari kumenya kandi nge wishyura kenshi nako nyine nago nishyura kenshi ariko nyine yumenye ko nabonye amafaranga nyine nishyura tucyanzure gute ngiye urabizi ko ngiye nishimira kubana nawe ariko iyo uzanyemo ibyo bintu byawe by'intonganya ngiye nago ngiye mba mbyumva no gushaka kunkora mu bwongo ushaka kundusha ubwenge oya ntagaruka kurusha ubwenge reka twanzure iki kibazo kandi kizongere ku bukundi si sawa nta kibazo jewe nje gufata umushinga wanjye tunumvikane kuva hagera ngaha ntago uraza mu mukobwa sibyo sicyo kintu ndega nyine sicyo cyonye ndega nyine ipevere byo gukomeza gushyiramo imbaraga no gushakisha uburyo bwo kubaho ngiye ibyo bakobwa nanye bareke icyo sikira sibara ari sawa wowe winubire guhaha winubire gushaka ibiryo bidutunga nandi ebana nange niyaranje nje mvajyana ndanahera uyu munsi ntuzongera kubona ninjije umukobwa nanjye umenye ko ntazabwirwa ngo burari nibyo ngibyo ngiye mbashaka yongiye gusenya Kristo sikari mu murongo mwiza ibyo ngibyo rwose aho kugira ngo uzajye uzahangaho uza kunyica mu mutwe ubwonko bwanjye bushagarara muzajye wawe urarugaragurika nk'ikinyamugera mu nzu bwo nawe ugire ubuzima bwiza kora hano mu rwego rwo kwiyunga twiyunze nge nta kibazo rwose uwo mwanzuro rwose ngenda wufata si sawa nizeye ko nta mukobwa uzongera kugera hano nta mukobwa uzaza ahangaha umura nta uzagaruka nta usibye niyo ngingo nta n'umukobwa uzaza ahangaha aze gusohoka nta mukobwa uzongera kuza aha ntawe no kugusura nge no kumusura nashaka ajye asurira hirya iyo ariko ibya hano birarangiye si sawa Imana bidufashe none so ngo wari uri kuvanga giye kuzanga oya bongose ngo bari ko ntago twamuzinzitiranya ngo turamurekaze urumva biba bibaye finale mbere na nyuma Didi urabizi ko ngiye ibyo bintu ngiye ariko twafashe isezerano none sari tege kuri kurayirindi twebwe twemeranyijwe ko nta uzaza ubuta reko inguya se Didi umva Oya nge Didi nge nago mbishaka uwo mukobwa gine gende muhamagara agenda ajye muri yoroje ariho muhurira vugira hasi se kubera sanuba ngewe urebe ko habuhuye n'agakobwa mu gitondo kakakwemera kugusura nimugoroba umbwire ko amahirwe wahiteje none so amamage kuri telefone mukagenda mugahura muri yoroje kubwira n'ubundi yatangiye arimo muzirazi ntamubwiye kese bagize ngo nge ntinzamo Didi niba tusezeranye ibintu umwanzuro nuwo nguwo umwanzuro ugomba gufata aka kanya tukimara kuvuga tukimara kubyanzura ubwo nyine itegeko riba ryabaye itegeko ikibazo cyawe ntiwumva itegeko riba ryabaye itegeko ok ndamujyana ahandi ngaho misi izo nkweto si sawa
inkweto zo rwose ntago nongera kuzimesa. Inkweto kuko njye yo narakaye ibintu namaze kwisettinga mu mutwe ntago nongera kubisubira. Rikara nkubwira ikintu uzajya witondera. Uretse gukubwira. Umva reba mbwira. Reba reba. Iyo warakaye umera nk'agahene kamukwimunza kamuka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 k
rwego rwo kwerekana yuko umuntu arakaye naga bakiri mu ishusho y'Imana nuko uri ku Imana babaye aka vampire cyujuzamo wirinde kamere umwana w'Imana n'urakazwe n'ubusa ubu kuvuga umukobwa araza konsura ngide urangira nanutse ngo ndi ni vampire umura nari bi imwe tuzihanagure ibintu bisaba cyane ahubwo se asuri narageza twigende tarita tugende kandi umagaciro ndabyize imwe byawe uma gaciro garagaza ukuntu umwana mwiza ni nime gafashe ndumuntu kaza namubwire ko hari wanje cyageze umwe bakaciro Kristo yeza kuzwe bite se sheri bite se kariyo uyu nguyu ni umuvandimwe wanjye yitwa Tanazi nari namuzanye nangaha ndimo kumupangira agashinga ko kuzajya akoresha icyuma cy'injugu arahepfo yanyongaga mu bice by'iwabo yari mu cyaro ndareba ndavuga ntiyasazira ubusa kariyo ariko reka nkuzana agatebeshe nshamurenda gusa kabisa oya wowe kuba ni uwo mu isano rya kure ariko ntarebi nawe kuri mwene wacu atakangwe ushyiraho gasabuni sinkunda kugira aha nga ntwatose hano ari w'igitambaro hanaguraho ngo hejuru ukube naho ngaho neza itis amakuru ni meza ewa nagize gutya rero nijoro naryamye ntinze twari turimo kureba DSTV turimo kurebana nuza na kanari bivanze cyara numva umutima utangiye kugunda unyishyuza umukunzi reka nkubwire nicaraga nkajya kukuro tankavuga noya kandi aka ko byihutisha nereza ngo amasaha yaburaga kugira ngo ngera aha ngaha ubu yari meza ayayaye wese wayihanganira ni nka kuriya Yesu yatize kugaruka shawe barayanje yana rero inkweto rero sinzi ntabwo ari yuma neza niyo kandi ashaka guhita nkubitamo ariko hanagure niyo ngiyo nani sara ntaki ni ugiye kwambara inkweto yanjye oya harya zirasa nicyo ya nuko nyine nari ndi kugira ngo asanga buriya yatemye ko izi ngizi ziratinda kumva kagize hano mufite mufitanye gahunda se bite se usanze ngize nanjye ahubwo reka ndebe ukuntu ntitera utuzi vuba vuba ubu busa reka nite mwakire izuba mujeho ko najya nywa amazi adatetse ntabwo nywa amazi adatetse yihorere nawe uba wazanye umushyitsi nta kibazo reka nze nitere utuze vuba vuba nze tugende ntabwo ntinjire nawe ubundi naje nkubwije nta kibazo rero umushyitsi wanjye nuko yabaye nta n'ubwo aba ashaka kumva mu mazi nitwa Tanazi usukura mwiza mwebwe mwitwa bande njyewe nitwa Vanessa
abava ni sakunze kuba ari beza ariko mana yanjye atanazi kuki kuki umeze nka mukuru wawe murakabya ibya rero hari ukuntu burya amaraso agenda agasa n'imici gasa se ntago beshya none se ariko reka mubarize cyadigidigi wagikundiye iki cyadigidigi kandi aho sha si uko ntabibwo ngo mbirangize ra didigi ni umusore nyine buri mukobwa wese amumenye yakwifuza nyine kumugumana umusore mwiza nyine uko ari mwiza inyuma ni nako asa ku mutima buriya wowe ntabwo wabimenya kubera ko buriya abantu b'abasore iyo bari kumwe n'igihe baryana kimwe n'uko natwe abakobwa turaryana buriya ariko didigi azi gutanga keya nyine ni umugabo nyine numva uzambera nka papa w'abana banjye sha ni byiza cyane none se buriya urebye ubona njyewe wankunda sunabura kugukunda uri umuvandimwe wa sheri wanjye koko ntago nakwanga ubundi buriya iyo umuntu akundana nyine n'umusore aba ategetswe gukunda abantu b'iwabo bose buriya niyo yaba afite umwana mba ntegetswe kumukunda akuri cyiza Nelson uri cyiza pe urakoze cyane ariko buri ufite nk'imyaka ingahe imyaka kandi cyangwa se ni ngombwa buriya rigiye buriya rero akuzi ko buriya cyadigidike gifite abana yego abana gute afite abana babiri afite n'undi umwe ako umwe ntago amwemera urabeshya ntago yaba yarabimije kuko buriya sheranga tuvuganye ibintu byose kuva ku cyambere kugeza ku cyanyuma ntago rero yaba yarabimije abana ariko buriya ni uburenganzira bwe barasanga hari igihe kizagera nyine akabikubwira tu yabasize abo bana se reka nze ndaje nkomeze nkuganiriza hari ukuntu nari ndimo kanze nturambirwe sibyo Vane Vanessa ndakumva murambirwe ngo ugire irungu ariko hano mama ufite utuzi twinshi njyewe uyu munsi ni uw'akazi kabisa uw'akazi barushya uyu munsi ni umunsi w'amasoko iyo myenda yose urayivamo kuri iri joro byihorere byihorere kuri ku mana iyo ubireka si ukazazimukeje sha nanjye niko narinde kuvuga ariko ejo arakara ko nari mfite kwa papa aryo papa usavura mu nzu hari gahunda twamaze kugirana ubu ngubu ngiye kuba umukire gahunda twagiranye rwose aho ukoresha amazi menshi hano ntabwo mugura amazi hoye uretse ko ntuma umuntu akajya kumvomera hano hepfo kwa damasenti ni ukuntu uri kuzuza kandi ayo washyizemo n'ubundi yayimeze buriya iyo ugiye gutumbika imyenda kugira ngo itumbane neza urabanza ugashyiramo amazi menshi ahubwo nibagiye mvangamo n'imyeru kandi harimo imyenda ivamo irangi icyo wakifata ariko buriya ndabikemura nta kibazo niko hari izuba kandi dufite gahunda na shebanye mba ngufashije pe ngaho nyungeze kuko yuza kare koko kamfashe ukuntu nari kwishima ntako se we ko yatinze noma umuntu yoga amasaha 2024 simbizi buriya ntagakunda koga buriya aba yoze kubera ko akubonye ubuse umuntu w'umuhungu mukuru ananirwa koga nyine hari igihe ntabwo mvuze ko ananirwa koga ahubwo nyine ntabwo abikunda ngo aragutegereje
bigenze bite? Bigenze bite shari? Shari habaye iki? Nayo. Urayitumbitse. Akwatana. Urwara ibiki? Urayitumbitse. None se ko urayitumbitse. Nyine nabonaga ishati hariho utuntu twagoye ahanganda bango nago wagenda ambaye akumenda ikamubwire kabisa. Gereka mubwire mwana. Nge ni ushaka kuzansaza gye ubimbwire kabisa nge nge nzasare ubimenye unezerwe wishimye. Iyi myenda nago nemaze kwiteri pass. Nago nemaze kwiteri pass. None se nago kandi nziyahure kabisa. Nyine nariye ngewe. Narimbonye ikintu cyapfiriyeho nyine kiteraho ibizi. Kamo n'usambwebwe. So narimubwiye ngo ibingi bingiye kubyambara. Twumvikanye gahunda ikintu giye kugenda. None urabifashura bitumbika. Uko bizari ndi myenda ngira. Ndambara iki? Ubira nawe umwana none se yari uwa. Ubira nawe umwana saka gasaza ubu ngubu niko umuntu avuga ngo n'umwana. Wagiye umwana. Kandi rimwe nzakuvana mu mutima wowe. Wagiye umva wowe. Nkubiye utinyutse ugakora ibintu nk'ibi. Mwana mfiki nawe gituma umumukira gutyo kuko. None se Digidi wowe wari kugenda wambaye ibintu bisa nabi. Aga Digidi wagiye umenya ko ngukunda. Cheri nacyozo itongana n'igihe ndo. Aga uzaje umenya ko ngukunda. Zo ndi nyenda nagize anga sanga yose bayibye. Urumva? Niyo basize basiga bayicemo yose amakabutura bayikati anga yabaye mucuko. Nta kindi kintu ufite cyo kwambara. None se uko itumbitse biragenda gute? Avane wowe mukundana urukumva ari kwishimira akajyana umwenda uri hibizi. Ni erega ni ibintu byumvikana. Ni ibintu byumvikana. Reka nkubwire, reka nkubwire. Je ni utihigura kumpika. Ibi bintu ntago ari byo. Nyine Digidi. Ndagenda sanambaye iki? Nyine basi sorry. Ndagenda nambaye iki? Nyine ndeka nkwereke. Ndambara iki? None se Digidi nago wabura ikintu ugenda wambaye. Urabizi ko muri iki gihe mu muhanda bitewe n'abanyamideli baba barimo nago bapfa kumenya niba uri umugore. Ndambara iki ko ari cyo nkubaza ko ufite ubuntu bwa bo bwinshi. Nyine nibyo ndi kukubwira wa. Utavuga se uvuga tuza wumve. Kandi reka jetana. Ntare iki none. Nose watuje ukumva inama ngiye kukugira ukumva ko atari inyamibwa. Iyo nama se. Nyine Digidi ngende kukubwira wowe waretse urabizi nyine mu muhanda abantu bose yaba bagore yaba bagabo bitewe n'imideli yadutse. Ushobora kubona ko umuntu kajya ngo n'umugore kandi ari umugabo. Wafashe iriya myenda ya kiriya kimama cyasize hariya iriya ribaya n'igitenge ukagenda ubyambaye warangiza ngwime iki? Iriya nyine kiriya kimama cyasize ahangaye ngo cyaje kugusura. Iki? Cyaje kumusura. Usura byibagiwa kaka. Eh, no bagamba wowe bwo bashajwa gusabwa. Kwinoza gusabwa kuvuga ubusa. Icyake mamara? Icyake mama? None so we bagiye urwa mu mama waje kugusura gasiga ibitenge hanga hayase. Kandi ugira umuntu? Hari mu mama wigeze uzanga? Reka bivuge nta kibazo. Mu mama rat. Uwe mu mama rat? Eh. Niwe nyina w'abana wanjye gasa. Oya nabwo ari none so ubwo abantu abagore n'abamama bazanga n'abakobwa bose wanga wababaruka bamenya. Ari benshi pe. Ukaje kavuga make. Urukurindo ujya kuvuga. Wa marata. Wahehe. Urukurindo ujya kuvuga iyi myenda harundi hari umugore tugira hangaha. Imyenda harundi umugore. Hanyuma sobanura ukuntu imyenda ubwo yaje gusura uyu nguyu rero. Reka reka. Ngewe se. Sobanura ukuntu imyenda abagore igera mu. Ibitenge se ntibisa. Wogana igitenge se? Wogana igitenge? Yego. Cyangwa wambara ibitenge. Wogana igitenge. Kutansubiza wogana igitenge kuburyo ibitenge n'amakanzu nyasanga mu nzu yanyu. Ibi ni ibitenge ratabiri hano. Rya mama wawe se? Eh? Rya mama wawe. Nsubiza undeba mu maso. Rya mama wawe. Se si igitenge nyine. Ariko disi bari barakumbwiye nkajya ngira ngo. Mvuga iki kuge nta kibazo cyanjye gihe se nanye. Si ibintu by'amashyari. Ibintu byo gushaka kumarabika no kunyangisha rubanda jyewe kandi reka nkubwire ibintu ntago bizakugwa neza nk'ubu ngubu ibintu biba bizakumarira iki rati iki gitenge ukuntu cyaje ahangaha urumva niko akuntu ujya kubona ukabona ibintu waje no mu nzu ngo pa ibintu biraje no mu nzu ngo pa kandi urukundo nkunda kuva buretse garukiriza aho ngaho ukabona ibintu biraje no mu nzu ngo ba oya ni urugero nanjye ndashaka kukubaza kuva ryari ibitenge bifite amaguru oya reka nkubwire kandi urabizi ko ngira inshuti yanjye twemeranyije ko tuzatwihanganirana mu bino mu byiza rwose wikuruguna bitindaho ibitenge turabiretse ahubwo twikomereze gahunda zanjye nawe turabiretse kubera ko habaye iki nta kintu bitumarira nyine nani nakubajije nsobanura ukuntu ibitenge byageze mu nzu cyonyine nta kintu ushaka kumenya ibitenge uzi n'ikindi
nditaye kuge ntuzagire ngo ntuzagire ngo umuntu kuba ari kumwe nawe nuko yabuza abandi bantu uye ndabizi ndabizi kabisa nta kintu rero mbwiye kandi nta nubwo nge nashyiramo nibibaraga oya sinshaka no gutera namagambo atagira umuntu usanga ngewe rwose ndi gutongana namwe reka nkubwire akantu kamwe kandi kamvuye ku mutima nuko umutima wanjye urashenja guritse urababaye kubera aka kantu kaba kisobetsemo ariko nta rwango nta munabi biragaragara I love you reka nkubwize I love you kabisa eh thank you nkubwire ikindi aho kugira ngo ngembe ndi kumwe n'umuhungu wirwe ubunze ubupipi bwiwe muri karitsiye buri munsi wagiye aha buri munsi wagiye kugezaho nsanga ibitenge mu nzu yanyu nagenda nta nisondo yuko gisa gusa ntuzongeye no kumamagara ariko mutima ukunda ntibihishira Vani rambaze cyo nyine waje ariko wagiye ureka kwivumbura ku bantu bose none se abantu bose niko bagira imico mibi ntabwo abantu bose ari babi kandi buriya nanjye wena kubwiye sinshaka kuvugana nawe vuga twumve nyine Vani nawe ariko wagiye ureka kwivumbura gure akuburi uza abakobwa bose bacecetse kuri digidigi digidigi uza ibigore nibi n'abakobwa bose baje bibidomanya bameze neza kandi bose yabakoreye nk'ibyo ngibyo kandi baracecetse uzikuntu bari beza uzikuntu bari barebare uzikuntu bari bateye neza uzinyashi bari bafite nkanswe wowe udapima nibiro 40 hakubundi ubwo ngubwo wagiureka kwivumbura nkanswe ngiye udapima nibiro 40 arega nyine narengira ngo nkubwire uzikuntu banganaga uzi umuntu bita kidomange uwo ngo yaracecetse uzi umuntu bita madudu yaracecetse wavuze se n'uwitwa Perpetu abo bose baracecetse uzi ukuntu bari beza nakuzi ukuntu ari beza uzagenda ubaze kidomange we muranaziranye uzagenda umuba simuziranye wakoze ku makuru mpaye sibyo ushaka kumbwira urakoze numvishe message yawe yatambutse nyine numva ziba akantu urabona ibintu ukoze ako digidi nawe uzajya umenya ko ibintu ngemba ndi gukora bari mu kuri ubwo ngubwo utangiye kunkubita unkubitirike ako ubundi njyewe wakwishyura sha ubundi ushaka kuzajya senkani senkani duhite dutandukana ujye iwanyu nanjye jya iwabo senkani waba kandi senkani cyangwa senkani yiye wowe haraye wigeze utanga ariko digidi uzajya umenya ko iyi nzu njyewe nyitunukiranjye uzajya ujya gufata senkani ceceka rero uzajya ufata amafaranga yose ugenda urunde muri rogi urunde mu bakobwa urunde mu bigore ugira ute nurangiza uze njyewe nicirwa n'inzara aha ngaha mwagiye ugasangira nawe ceceka ce ako ubundi ugira ngo njyewe urankanga urankangara wa kinyamafute wa kirayawe dushyiranemo ushyiramo iki ngewe mfite imbaraga zo kuvana nawe